Mukomere cyane mukunzi wanyu makunda baramukije nkuko bisanzwe kuri uyu munsi wo kuwa Mungu, uyu munsi wa Jumapili, uyu munsi wa wo ku cyumweru, uyu munsi benshi babarutseho, benshi mwagiye mu misa, benshi mwagiye kwidagadura cyangwa se abandi murarutse bisanzwe. Ndaje rero kwanga tuganire, ndaje tuganire kubera ko hari ibintu byinshi abantu bari kumbaza ngo Makongo ko ntacyo bivugaho, ngo Makongo madamu yema ko ntabwo uko nteye. Akenshi ntabwo nkunda kujya ku ruhande rw'umuntu uwo ari we wese kugira ngo nze kumushimisha cyangwa ngire gute. Ibya madamu, madamu afite shene ye, madamu yababwiye ibyo atekereza, madamu yababwiye uko byatangiye, nagize ikintu nabivuzeho. Ikindi gihe kuri gihe biriya ndi kubona ko ari akaryo keza ko gukomeza abanyepolitike bacu, akaryo keza ko kugira ngo umuntu amenye ko kuyobora abantu ntabwo byoroshye, ntabwo wigira ibyo wishakiye. Umuntu ashobora kukuvuga akavugana na mabanga mwagiranye, akavuga byose, akaba yanaguhimbira, akaba yanakubeshyera, akagutuka. Ibyo rero ni bisanzwe kuri gye. Rero nabifashe nkuko ari Yorodani. Hariho umugabo umwe bita Namani, Namani ngo wo muri Siriya yagiye yari umujenerali yarakomeye cyane, tegeze gufata generali ngo umushyire mu byondo muri Yorodani. Yorodani yasokaga mu murwa, noneho ari imyanda yose ijya ati nta handi hari umuti rero kwango uce bugufi. Yari yarwaye ibi bibembe, kwango uce bugufi rero nuko ugomba koga ukamanukira mu hano mwitakataka muri umunuko, ukambura impuzu ubundi z'ubujenerali ukajyamo wese wese nta na kimwe usize ubundi ukoga. Ati inshuro zinga, ati inshuro zirindwi ba generali kumudubika inshuro zirindwi muri cyo gitakataka cy'amazi ngo niyoge umunuko. Yabanje kunana dini karindwi igira vuba igira ubwa mbere tine kada kombona bigira byose kabiri ne kada arinda chitsa kuri gatandatu karindwi rero ngo avamo akeye anoze. Gewe rero ntago madamu mwita ya mazina cyangwa se ibindi byose mushobora kumutuka, genda mwita ko ni Yorodani ya Nahimana, president Nahimana. Numva ko nama na Nahimana nyine bategerezwa koga. Ubwo rero ikindi ni isomo ryiza cyane kubera ko hano biburayi bibabibayemo, niyo mpamvu abantu bubahana, niyo mpamvu umuntu haba hamarushanwa. Gusa narabwiye nti niba uzi ko uvuga emera ko nawe undi muntu ashobora kukuvuga. Ntabwo nza ngo nivugire ibyo nishakire kugira ngo nze ngo navuze ngo nagiye. Abantu batekereza gutandukanye, hari abafite ishyari, narababwiye abafite ishyari ry'uko iyo guverinoma itakabayeho, hari n'andi makosa y'iyo guverinoma, hari n'ubundi ubutamenyera kutamenyera cyangwa se kugira umwitozo wo kubana n'abantu, kuyobora abantu. Iki rero akaba ari ikibazo, ntabwo najyaho rero ngo mvuge ngo byacitse byayo byahubwo ndabati ni ya mana ya mako asenga ari gutuma ibintu abantu bakomera bakava mu miteto. We mwari muri kumwe ashobora kuguhinduka ndetse akakugira ifundi igira ibivuzo, ibyo ni bisanzwe. Ikindi ni right cyangwa se ni uburenganzira bwa
madamu kuvuga ibyo atekereza niba ibyo yijejwe atari ibyo yabonye ibyo narabivuze kuri jyewe rero iyi niyo ya demokarasi mbabwira biriya madamu avuga hano i Burayi turiya n'utuntu duto cyane nta kintu yavuze nta n'uwamutega amatwi ko turiya ni duto bavuga ibirenze ibyo kugira ngo rero hano umunye politike nyine nuko uba ugomba kuba ukarishye mu mutwe ikindi narababwiye nti nta mpamvu yo kwiri guhanganye n'abantu niba ufite umushinga komeza umushinga wawe ibikudindiza ni byinshi cyane hari byo maze iminsi mbabwira mukavuga ati oya makujya muri ibyo icyo shaka ni ukuri ntago ari kuyanga abantu bansindagire ukuri ikindi nanga ishyari mako nanga ishyari nanga umuntu ugira abandi abantu amashyari mako narababwiye nti amafaranga ntimwongere kuyigenyiza kwa mako ni ukubera iki ibibazo byari byapfuze mako yakomeye mako yatunze bamwe muri mwebwe hari abazenguruka bakajya inyuma atereka ntutanga amafaranga muri FN nta kigenda nawe bahereza mako n'abandi bo muri FN ati mako yatunze yakize ibyo byose rero ndababwiza uko kubana n'abantu birakomeye umuntu agwa ngo yumve ubutumwa dutanga ahubwo akagenda niba bigiye gutanga umusanzu atereka reka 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 hano mwabo ntibahura mu rugamba jyewe ndababwiza ukuri niba bari batanze amafaranga ntibayambereze FN ifite amashami menshi cyane ifite aho abagomba kuyakira ifite n'urubuga mumaze gushyira hangahe ndababwiza ukuri ko nge mfite igihamya ko sinshaka gushyira abantu hanze aka kanya abantu bemera kwitanga abandi batireka reka ntiwibeshye te amafaranga arapfa ubusa aka kanya rero ntabwo byari binzanya ari ibyo ndagira ngo mbabwire ngo ese mako aka kanya mwumvise ngo yatashye yagiye gukorana n'abamureshya bamubwira ati taha kuba ku Rwanda wabyifata mute mako mfite intambara nyinshi taha wubaka twabonye uri umwubatsi mwiza abandi batereka da mako yarakize amafaranga yubakamo cyakora simbabeshya imishinga y'ubwubatsi ndayifite nubwo itari mu Rwanda ariko ndayifite nahari iwacu ibi hari ikihugu kizima nakagombye kubaka kandi nkagira icyo ntere ku karere kambyaye cyangwa se ku gihugu cyambyaye ndahereza abantu akazi mako rero nkuko madamu abivuga ko ni ubucuruzi kuri internet ntabwo aribyo byanzanye hano nababwiye ko nirinze kubwira umuntu ngo subscribe genda hamwe musabikanye uza gukora kwiyunga n'ishene akavuga makuru ntancike ibyo ngibyo gukora ndacikanwa jyewe niko nabyita mu bwo rurimi gukora ndacikanwa n'uburenganzira bwawe igikuru uko aya makuru yasabikanye n'abandi bakayumva mfite byinshi nakora ku internet byampereza amafaranga simbabeshye ababishaka muze kujya ku mbuga zitandukanye murabona aho ngenda ngurisha ibyuma by'imodoka bitandukanye nshobora gushyiraho icyuma kikamara n'amezi abiri atatu nawe urakigura aho bakiguriye kandi bakakigura ibyo ntibisanzwe njyewe ntabyo kumbwira ngo nje muri politike kugira ngo nkunde nitwe nyakubaho ya iyo ndi munsi y'imodoka cyangwa se nuzuye amavuta mbanzi ko bimpemba ibyo ngibyo ntibisanzwe kumbwira ngo nzanigiriza amakoti gusa ntabwo bishobora kuntunga ikindi nta kazi ntakora mako ntako ariko kandi twubahe abagomba kwambara ayo makoti bayaseruke bafite n'ibitekerezo ikoti ntiryambara umuntu ahubwo umuntu yambara ikoti ibyo rero ndabibabwiza ukuri ko jyewe nta rwangano mfite ariko kandi hari iyindi mishinga mbona gute ko reka mbahanuriye rero umwaka utaha mwese muzaba mufite freedom yo kujya mu Rwanda iwanyu ngaho rero mubwire ukuntu muzajya muri kiriya gihugu muba ngo mwarwanyaga leta cyangwa se ngo amasezerano arabaye ngo muragiye n'urutwe gusa ndababwira ngo abantu muri FDLR muri FLN muri rudu runana n'abandi niyagira abantu mukerensa abo basirikari banyu babe bazwi ejo ni bazaduhagarara muri irabishwa mwinyo nakomeje kubabwira nti gute abantu bashobora gukora imishinga yiraha gusa uyu muntu urizwaho nuko bamututse genda ngira ngo mbabwize ukuri ko uyu muntu bamurashe ngira ngo noneho simbize ariko ubwo butwari ntiyabugira kuko abantu duhanganye nabo kuri iyi si byanze bikunze akarere hano muri Amerika ntabwo ugomba kubaho ubaye nk'umuntu udafite ikintu cyo kwikingira n'uburenganzira bwawe ejo rero ndagira mbabwize ukuri ko isomo narivanye mu 93 i Burundi ndadaye atsinze amatora bamubaze bunyamaswa namwe abandi bamaze imyaka 30 bashyiraho igisirikari cy'ubwoko bumwe nabwo bwa bundi
bwa bundi bw'abaheza nguni murabona ko igihugu kiri kugenda bamako bari guhamagarwa sibanga simbabeshe ndahamagarwa ngo nje kubaka igihugu ibyo ngibyo mfite message nyinshi cyane zibimpa ariko jewe ntabwo ndutabahati sindutakizito sinakubaka igihugu ngo ndushe nyamihigwa sinakubaka igihugu ngo ndushe barafinda sinakubaka igihugu ngo ndushe karasira sinakubaka igihugu ngo ndushe Achium Hassan Diedone abo ku Mubavu TV sinakubaka igihugu ijambo umunsi bahaye ingabire ijambo nzataha nzataha bakavuga ati ingabire ngo irudufashe gusana igihugu dore mu ibigorwe aka kanya mwari mufite umuntu yabafasha kuvanga kuzanza uri cyo gihugu yakomeje kubabwira imishinga y'uburyo igihugu bakimanaginga mwarabyanze aka kanya muramwaye mugiye guhunahuna aka kanya mugiye gutangira kwigira inshuti ku baturanyi mwagize uvumwa nicyo kibazo gihari muri opposition rero nuko nababwiye president Nahimana buriya ari gufata ikosi biriya ni ikosi ari gufata nta muntu w'igitangaza ubaho nta muntu utavugwa ubaho ikindi ntabwo nabwo ngo ngiye gushyigikira madamu ngo nakomeza tukana oya ariko kandi hari imyitwarire yindi mbona itera madamu kuba yatukana mu burenganzira bwe gena nababwiye ngo iyi freedom duhora tuvuga ntabwo iza gusa hari imisoto y'ubuzima abantu bagomba kunyuramo kugira ngo abantu bamenye kubana bahirize n'amabwiriza bamenye kubahiriza amategeko ibyo rero mu byukuri kuri jewe n'utuntu duto kandi nkadushimira Imana ubwo rero mu magambo make witeguye gute kubana n'abo muri kumwe gutega amatwi abo muri kumwe gutega amatwi no kwitwararika utarebyende kuri nkunzi tagendeye ku mashuri kuko yakiza kuba ari amashuri abari kuza bakavuga amajambo ni benshi cyane turabujuje yakiza kuba amashuri bingire ntabwo yakaba ari general ariko abaye inkora mutima yabicanye ibyo rero ntabwo byo nifuriza abanyarwanda ikindi kuba dufite umuntu nka madamu ushobora kuvuga amagambo nk'ariya kuri jyewe ndavana ntabwo ariwe n'Imana ibikora jye ntabwo najya muri amazina nuko nabibabwiye ahubwo ndagira ngo mbabwire ko kuba dufite abantu bavuga kuriya nuko ngo bamare n'abandi banyepolitiki ubwoba ejo u Rwanda rw'ejo nta muntu uzigira ibuye bishatse kuvuga iki ni ukuvuga ngo abantu bose bazamenye na Kagame bavuye bava bashyize Kagame imbere kubera ko niko babibonaga bose aka kanya rero twebwe ntabwo tuzagira abayobozi bameze bigira uko babonye bazi neza ko dutangira kuba ryagumba tukiri mu buhungiro n'ubundi ubwo rero uwiteguye kuyobora icyo gihugu agomba kuba yarariye umutima amenyo aya yariye umutima amenyo kugira ngo ayobore icyo gihugu abanyarwanda barananiwe nabibabwiye ngo sana imitima ya benshi yabaye ibikange agahinda intimba birabazonze bakeneye kirengera none rero jyewe ku ruhande rwanjye nta muntu nshobora kubuza kuvuga icyo avuga ikindi niba ufite umushinga nta mpamvu yo kuri kujya guterana amagambo n'umuntu ikindi rabwe ati jyewe unyiziritseho nuko bigenda ntabwo jyewe ndi wa muntu ukururana nshaka amahoro kandi mu buzima bwanjye uko nteye abanzi baranzi yo ubonye ushyizemo silence nuko ngo ntabwo nshaka guterana amagambo nawe ndakureka ikindi abantu nibakure jyewe ntabwo nshobora gufata umwanya wanjye ngo ngiye gusubizanya n'abantu muri chat waba utukanye waba ugize gute genda icyo ngushimi ndakora ikimenyetso cyo kugushimira ukabibona ko nagushimiye nta mwanya mfite rero wo kuvuga ngo uyu yavuze uku kubera icyo ufite impungenge z'uko abantu bakuvuga ntabwo ushaka gukomera ntushaka kuba mukuru ntushaka kugeraho umubiri wawe ubuze narabwo ngo nimwambare bitutsi proof ibyo mu birenge ntabashaka kubyumva ikindi nababwiza ukuri ko muri opposition hagiye hari ibintu byinshi cyane ibi rero ntabwo ari bitangaje ikindi ni ibyo kurya bikomeza guverinoma ni Yorodani ya guverinoma bo bicare boge bakuremo impuzu boge kugira ngo bakomereje atari ibyo ngibyo mu bisanzwe ndababwiza ukuri ko nta kintu gishyashya agenda kubona muri ibyo ngibyo ikindi ni uburenganzira bw'abahangana
ikindi buri muntu wese afite akababoro ke madam rabatije narize nakuriye mu barabara ntabwo nshobora kujya kumwumvira akababoro kiwe rero aravuga ati je niki uku nguko byo ntabwo ari byo kubisigura gusa icyo mvuga ntabwo ari ari impamvu cyangwa se muhereza ikibari cyo kuba yatuka uwashatse ariko kuri we abifite uburenganzira ibyo ndabibabwira ikindi ntabwo bishobora kuturangaza kwa iyo umuntu avuze icyo yumvira akakivana ku mutima araruhuka ibyo byose rero kuri jyewe mako simbabeshye ntabwo bishobora kunkura mu murongo ndimo gusanga seka abantu bafite imishinga itajyanye n'agahinda itajyanye na ya gakondo bavuga gakondo ntabwo ari mugondo umuntu yambara gakondo umuntu arayiheranira gakondo umuntu arayirwanirira gakondo kugira ngo ube mu gihugu wigenga no kugaragaza ubwitange ariko butari ubwo kuri internet gusa nkuko duhora tubivuga ntabwo imishinga yose umuntu azakubwira ariko wamubwira ngo nyabuna nimufate inkoni mukura kaize mu menyo y'imbwa nubwo Imana iri kubyikorera ariko hari abahagurutsa ibitambo byinshi dufite ariko umuntu wo mushinga ukabona ari kutera umugongo no ntabwo bishoboka mfite impungenge rero je muratashye mu ba president ubwo muzamenye uko muzatoza icyo gisirikare cyanyu ndumva mu magambo make abantu nibareke kuryana abantu nibashake umuti niko narambivuze nidukomeze buriye gushaka ibibazo ninde ikibazo ibibazo biri muri societe byatewe na societe ni societe yo gushaka ibisubizo murakoze rero turi kumwe iki kiganiro ntabwo nagiteguye najya ngo mbwire abantu bambwira ngo ngo ntacyo uri kuvuga no muri biriya jyewe ntabwo ninjamo ntabwo bintesha umwanya mfite byinshi byo gukora ikindi kandi ningira kamaru ni somo kuri societe nawe uri bwira ko ashobora kuba yoboye abantu b'intama siko biri turi gukura muri demokarasi niko bigenda abayifata ukunda bifata uko babifata n'uburenganzira bwa muntu gutekereza kenshi itije ubwonko bwawe gutekereza nabi urabigukorera iyo utije ubwonko bwawe n'ubwonko bwawe gutekereza neza n'umutima nama wawe murakoze rero mwari kumwe n'umunywanyi wanyu mako turi kumwe tuzongera kandi ntimugire ubwoba rwose turi kumwe ubwo naho muyandi masa.